Mauro imana abane namwe ariko reka twigarukira hano kuri Israel mbonye ndetse n'umukunzi we na magambo menshi ari kugenda avugwa kuri couple ndetse abantu benshi barimo baragenda babihamya abandi bakabihakana. Reka mbere yuko dutangira iki kiganiro mbanze ngusabe urebe niba aramaze gukora subscribe cyangwa se niba ari ubwa mbere tubanye kugira ngo ukore subscribe ujye ubona amakuru yo mu myidagaduro ndetse entertainment muri rusange nta handi ndetse nta nundi ubikubwiye uretse hano kuri Hakika Empire kugira ngo ujye ubu uwa mbere gukurikirana izo nkuru. Reka twihute nge nitwa Mr. Tichompero cyangwa se Mr. Hit ninge tujye kubana muri iki kiganiro. Twihuse tudatinze uyu yitwa Israel Mbonye muramuzi umwe bahanzi bakomeye dufite hano iwacu mu Rwanda mu ndirimbo za gospel ndetse akaba amaze kugenda afata umuziki wo mu Rwanda akawushyira ku zindi ku rundi rwego. Mu minsi yashize naje hano ni kubabwira uburyo ari kugenda avugwa ko yateye inda uyu mukobwa. Ari byinshi byagiye bivugwa nyuma yuko amaze gutangaza iyo nkuru. Abantu benshi baragiye barandika abandi baravuga ku ma YouTube channels baragiye baravuga sinakubwira. Ariko ndagira ngo nkubwire ikinzanya ahanga nago nje kongera kukubwira ngo Israel Mbonye yateye inda ahubwo nandi ma breaking news nkuzaniye. Ni breaking news ndimo gucukumbura njyewe ndimo kugenda na updatinga mu buryo bwanjye ndetse no mu buryo bw'imenyetso ndetse na statistic n'imibare bivanga vanze kugira ngo tubone ukuri nyako. Nukuvuga ngo hari chat imaze kubona nubwo zitizewe ijana ku ijana, hari chat imaze kubona za zigaragaza Israel Mbonye ari gucatinga n'uyu mukobwa bivuga ko babyaranye mu gihe Israel Mbonye we ntacyo na kimwe arigera abivugaho. Ngira ngo nkubwire ko Israel Mbonye kuva iyi nkuru yatangazwa ntarigera postinga n'umunsi n'umwe ntarigera ajya mu itangazamakuru ndetse ntarigera agira na message n'imwe asubiza ivuga ndetse imubaza kuri ibi bintu. Ariko ntago ibi bintu nawe murenganyiriza kuko ni buri wese uri mu kibazo nk'iki abagira ngo yitonde ndetse ataza kuvaho agahubuka. Ataza kuvaho agakora ibintu ahubutse ndetse bikaza no kuba byamukoresha ikintu kitari cyiza. Israel Mbonye rero nawe nibwo buryo arimo arabitwaramo nyuma yuko izi chat zigiye hanze arimo rwose abantu benshi batangiye kuvuga ko nawe ashobora kuba ari gusatira amageragere cyane cyane ko abantu benshi bakomeje kugenda bibaza kuri iki kintu ndetse abandi bakavuga bati ibi ni ibintu Israel Mbonye atakabaye agaragaramo, ibi ni ibintu Israel Mbonye bitakabaye bimuvugwaho nk'umuntu ufatwa nk'icyitegererezo ndetse nk'inyenyeri imurikira urubyiruko rwinshi mu bijyanye na gospel music cyangwa se n'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ariko nyuma yuko izi chat zigiye hanze njyewe hari ikintu nshaka kwirebera. Ese Israel Mbonye kubera icyo atari kuza mu itangazamakuru ngo ashyireho ibi bintu umucyo, turagerageza kumwandikira bikagaragara ko amanimero yiwe atariho, twagerageza kumuhamagara nabyo bikabukwa. Njye nabicishije kuri email, murabizi nago email umuntu ajya apfa kuyakiraho ubutumwa bwinshi cyane cyane iri personal. Nagerageje kumwandikira kuri email ngo ndebe ko yansubiza, ubu ndacyategereje amaso yaheze mu kirere. Ntago rero ngiye gukonfirma ngo izi chat nizo nkuko natangiye mbibabwira, ariko iyo ariko ikizeho namwe murayumva. Reka dutegereze nyirubwite azaza twibwirire ikintu cyanyacyo, nge nzajya nza mbahe ibigezweho nk'uko mbisabwa namwe musabwa kubyumva ubundi tukagenda namo neza. Nyita Mr. Hit cyangwa se unyite Mr. Tichampero. Reka tubane mu biganiro by'ubutaha, kuri subscribe ufungure inzogera nimba rwa mbere tubanye naho, reka tubane mu biganiro by'ubutaha. Ciao ciao.